arwaye kuko na machi yahuje ya polisi yari muri stade yari yicaye yavunikiye mu myitozo afite urutugu Orega nawe yagize makabazo so bari bajejo baje hano kuri Ferwafa kugira ngo babonane na Dr. Rutamu kuko ni ubavura bari kumwe na Dr. birumvikana baraza mu modoka n'iki byose babonana na Dr. barabavura birarangira noneho bimaze kurangira mu mwanya nko guhumbya Olivier asaba uruhushya nde Dr. Aramubwira ati mu ruhushya nahe hari akantu njya gukemura njyewe ndizana Dr. aramubwira ati krik krik ntabwo byemewe ntibyemewe mwarapimwe nujya hanze bishobora guteza ikibazo ntago wagira ute ntiwakwinjira Olivier ati barakubeshye icyo yakoze Olivier yahise yitegera moto arata Dr. asubira mu nzove na Orega we gusa urumva Olivier aragenda telefone wa yatashize koko cyangwa yacu yajyanwa hanze ubwo makuru yarahari Olivier yakuyeho isimu aragenda ariko ubwo hakaba hari inkuru zacicikana zivuga ko team ya polisi ngende avuga nyine operasi ukuntu imeze yuko polisi yamushakaga cyane kuko na mbere nibo bamushatse aburiki nuzi ko mbere yavuganye na polisi byanarangiye bakamusaba ririzi akayibura se ikabura niwe wari priority ya mbere hari ngingo yaramushakaga byatari n'ubu rero nako kantu karimo polisi yavuga bitere uko byagenda kose Olivier tuyamuhe hakiri kare urumva aba yacakiye dusinyane buri kintu cyose aba yafashe niyo makuru nge numvishe polisi kimaze gutanga avance nyinshi zigahomba ibyo bintu yabiretse ngewe nizo ngo nsha kongera bavuga ngo bya bintu ibuka bya bintu ngo bandika ngo bya bintu ngo bite bavuga Yannick ngo bya bintu twavuganye ngo bite ngo no kuri nzotanga no kuri nzotanga fisi bari bageze yo kari buri faranga polisi yari yaritanze yarashubijwe urumva ukuntu bigenze umwana w'umuhungu akuraho nimero aragenda ahura n'abantu ngo baraganira arangije aravuga ati Rayon Sports irakorogana ni ikipe ikoroga none aha ngaha nidushyiraho amasezerano ishobora no kukurega ko mwakorombye iki umukinnyi wacu noneho reka tubigire gutya baricara barumvikana ibintu byose birarangira bimaze kurangira Olivier agishyiraho telefone kuko bamushakaga cyane mu nzovu yarimo bahamagara agishyiraho telefone baba baramuhamagaye baramubwira ati bite ibintu urimo gukora ni biki Olivier baramubwira ati vuba vuba manuka aturihe urumva arabwira ati ndi mu rugo urumva ibyo byose yababeshyaga kugira ngo bahurireyo Rayon Sports bamusanze iwe bahita bamujyana sindi buvuga ivuriro yagiyeho kumupima kuko bamuhise bamupimisha rapid test vuba vuba na bwangu kugira ngo bamusubize mu nzovu na sinari vuga kuko wivuze byaba ari fo ni ku mutekano wabo acayo baramupima rapid test n'iki byose basanga umwana w'umuhungu ni muzima ariko itegeko si cyo rivuga nyine ubwo turaza kugaruka ko nyine okay bamukwisa rapid test bahita musubiza mu nzovu iryo joro ni nayo mpamvu anta yababwiye ngo ntiyaraye muri kampu ariko ubwo wende wamuhaye inuza wasanga yamuhaye ataragiramo ariko yarayeyo kuko baje kumufata bamucisha mu nuza baramupima bamaze kumupima baramupima na rapid test bahita bamujyana he bamusubiza mu nzove bamaze kumusubiza mu nzove icyo gihe urumva makuru yakomeje kugenda nijoro acicikana na Ferwafa barabimenya mu gitondo aho twavuganira aha Ferwafa yagezeyo nubivuye mu kanya kuko abantu ba Ferwafa bavuye mu kanya bajya kureba uburyo bimeze bavuye kureba Rayon Sports kugira ngo banayivizire barebe koko ese koko barimo gukurikiza ingamba amabwiriza mu kanya nibwo basohotse nyine bazindukiye hakiri kare kugira ngo abanze barebe so Olivier rero agera muri kampu ageze muri kampu Rayon Sports baravuga ati rero harimo ikibazo ibi bintu nibiri bukomeze bakavuga ati turica amabwiriza biragenda gute
inkuru byagenze bite bumva inkuru yamaze kugera hanze already aravuga se ibi bintu guti ariko ubwo docteur nawe yari ku gikarango babwiye ba docteur bati ni gute tujyana bakinyi ntubagarure ntubagarure bose kandi twabaguhaye yabajyanye yabashumitse imigozi si cyo cyakibazo cyo cya Olivier ni nayo mpamvu nakubwira ni nubwo Olivier ahari majya hose nubwo ikipe zimugura Olivier numuzi nyaza mu mwiza twarabibonye ariko nanone kigendanye na cyakindi cyo kubahiriza amabwiriza karenze discipline niyo problem ihari noneho rero ikibazo cyari gihari ni kimwe muri Rayon Sports bamwavugaga batagaruke muri camp abandi bati ntaga harimo ikibazo nagaruka umuntu uvuye hanze tutaramushyira hi ntuza biragenda gutari ariko amakuru mfite nuko ari hariya ari no mukato urabyumva ari mu ikipe ari no mukato ari ngongo bamushyize pembe ariko batubwira ko yakoze n'imyitozo mukano ubwo rero niyo problem ihari imyitozo bakoze umuntu wagiye kwakoze imyitozo Oya bavuye kubasura none aha yakoze ibyo. Imyitozo nimugoroba. Yari kubishya barakoze nimugoroba. Ubuganye bari nimugoroba. Cyane kuri YouTube. Ahubwo we yakora mu gitondo. Umva federasifu yayo none hasa ubwo twatangiraga. Mukanya imaze ko saa 4. Jean Claude Kamanzi. Ntabwo basoje imyitozo. Yarari. Kare. Ariko wasanga ari nimugoroba. Buri abantu inkuru wasanga wenda aturiye nzove. Cyane. Abisi nanone ni wabihakana. Ariko ikibazo gihari ni icyo ngi nuko uvuga ngo Olivier bareyo. Mumwibagirwe sezita ari kubasezera sezita ni ukuvuga ngo amakuru mfite ngo byarangiye bya sezita aho ku meza bumvikanye bumvikana imyaka ibiri ngo bamuhaye igipfurumba hatari sana ahubwo icyo nibaza nashyizeho question mark kuko se ni polisi itarenza kumi na ngapi nta yindi chip simbizi amakuru nge na bashije kumenya operation nabashije kumenya nuko Olivier Kwizera bamaze kumvikana ndetse n'amafaranga arayashima buri kintu cyose birarangira igihari ni kimwe Olivier afite amasezerano azageza ryari muri Rayon Sports yasinye umwaka umwe bizangira mu kwa karindwi arangira mu kwa karindwi yemerewe kujya mu ikipe yose ashaka nyuma y'ukwa karindwi yes yemerewe se gusinya amasezerano agifite andi wayabonye se harahari oya ubwo wenda ntago yashyize hanze nimbanziriza amasezerano iriya bayita pre contract ashobora kuyisinya hagati bikabibanga hagati ye n'iyo ekipe nkuko byabaye kuri banzotangana bande bose uko bari barayisinye mbere none se ni ikipe ishinzwe umutekano w'abantu n'ibintu cyangwa ni ikipe ishinzwe ubusugire bw'igihugu amakuru mfite ni timu ye nako ni iki ntimu ya warinda do yarya ntazungu icyo kibazo ni timu ya mapolisi ni timu nacyo sugire cyangwa nacyo kuri operasiyo umva nacyo nzi ndeka ngiye bikubwiza ukuri ipesa yarikenyereyeho ipesa yarikenyereyeho ngewe na mu gitondo n'abantu banyandikiye bati ni APR ndavuga ibya APR zimbizi rwose birashoboka uburyo Olivier avuye muri APR simbizi ariko APR sinzi ko wenda ishobo biterwa n'umukinnyi hari n'igihe ishobora kumwifuza